None se mwana wanje? Yego, ndi kukumva papa, bwira. Reba ukuntu ngana uko. Ese ubundi ukuntu ndakura cyane? Haha, ndacyari umwana. Udakura Ugomba se. kurya ibyawe, ntabwo ndakura. Udakora se nkarewe ugira 28, 28 izi 6. Koko. Rega umugore ntabwo ari uwo gupfa gushaka, umanza kubaka ikofi ewana kuburyo umugore wawe azabaho neza, reba n'abana bawe. Azabaho neza. Ubu ndi gukorera abana kugira bazabeho neza nyine, kugira babeho neza kabisa. Wese umugore wamuzana ukiri umwana, nuko si biguca. Ubu ngubu si mwana wanje koko wabuze cyo guhombana koko ngo gitikura? Wandangira se? Ngurangire. Ndangira njye. Hariya Ndabakora. kwa notari abakobwa bameze beza cyane. Bameze Beza. ute? Bameze Ni ute? beza cyane kandi bafite gahunda, ngira bo bafite gahunda njya kubakurangira ahubwo. Harimo umwe w'icuki. W'icuki. Turajyaho ryari? Wese ubwo mugiye uzi guteta, uzi ko Nijyewe nabigishaga, abantu bose bateretaga nijye mbigishaga. Aha. Eh. Nawe turareba utansebye. Hapi, nta nagusebya papa. Utansebye. Tubizi ko Kandi mwana we, nyoko namuterese naramutikwe akiri icuki, ntamuteretse agashaho yuko yitangiye. Nta kibazo, nimba ari icuki turareba, njyewe si ubizi papa, nta nagukoze isoni arega. Ngaho tugende, tugende, tugende. Tugende, nimba ari icuki aho none sawa, tugende, ntabwo nagusebya. Nunsebya mwana wanjye. Nta nagusebya. Nunsebya. Uzi ko nkubaga cyane se, ntabwo Uri nagusebya. kubona ndisaziye, ntabwo mbishakamo njebwe. Ahubwo si wowe ushaka undi mugore? Oya mwana, nta nashaka undi mugore, nyoko ntamuguza, nta namukurikiza. Ubu ngubu nta rungu ugira rwo kubaho uri wenyine. Sister, nsigaye mfite icyuki se? Urabibona kabisa. Sha umva rwose mba meze neza. Sha umva uturivure tuba turi aho, WhatsApp mba matwika, Sha, nanjye- Instagram. Nawe Ndabibona ujya kabisa. umbonaho? Ah, ndakubona. Wambona ndi icyuki? Eh, ndabibona cyane. Amashyi menshi kuri njye. Eh. Sha harajya hari umutipe nyine Ah, ko ngiye ngo zamurinze, ariko ntabwo nzi nabyacamo. Ah, bishobora gukunda. Ariko nga nikiye WhatsApp ntabwo namubona ku isura, nibaza ari ko ndamanza ndebe ntaribi. Tugende, tugende. Tugende nyine, njye se ubizi papa, nta nagukoze isoni umva. Utankoze isoni. Wapi, ntabwo ndagukoze isoni. Utankoze isoni mwana. Cogaho genda sawaze ntawe uransebye. Eh, nta ndagusebya. Basha ndabamagaza ubashe unamutekure maze unamutekure. Eh, ndanamuzana. Basha cogaho basha utagira ubwo utagira isoni. Ih, Sha umva mbonye agatipe mwana mwana kaba kaje kunata. Ah, nanjye ndi kukabona mana, uzi yuko ndikubona ari icuki imana. Eh, Nini? katurinde turebe. Ah, njye sister. Ni sawa. Meze ute se? Kari sawa se. Ah, ushaka nde? Ni njyewe n'uyu. Eh, Ah, mbese Eh. ariko ko njyewe wese papa banyigisha bya bintu ndabyibagiwe. Sanje ntabwo urabishobora. Nabyibagiwe, banyigisha. Oya, umbabarire. Hajya ndavuga ngo iki? Ntabwo ubyibwire. Ujya gushaka iki hano? Eh, njyewe se. Cyangwa ninjye uri gushaka, cyangwa uri gushaka? Oya, njyewe ahubwo nari nyuze hano, ahubwo ngiye kureba hano hantu twakoze nta ako kandebera kandeba ahantu harakoze. Akoze si ibirenge byari ibikuzanye? Kandebe nawe hepfo. Nyine ibirenge byari ibikuzanye, ibirenge byari ibikuzanye, cyangwa uri imbobo yo mu muhanda? Ninjye uri gushaka cyangwa uri gushaka uriya? Ese banjye kureba hano hantu twateye irangi. Eh, tureba. Ngeze ngo njyewe uri amabwa karacyabinaha. Ah, eh. Ni ubwa mbere ubu bwamubonye mu gihugu. Eh papa, twigendere, twigendere. Tuje he? Bigenda bite? Mvuyeyo, twigendere. Bigenda bite? Twigendere, mvuyeyo. Ndabona bizera. Nkore si mvuyeyo, twigendere aho. Oya. Ii, Nta twagenda. None ubwumva turarara hano? Subirayo, subirayo, wambwiye ngo iki? Sinakubwiye ngo mvuyeyo se? Oya, tujyane ubutetse ndikuba nyanemere. Kandi mvuyeyo. Umva, tugende bikwende uko Oya, nyanemere. reka nkubwire. Dusubireyo. Dusubire hasi gukora iki? Kugira ngo mbyemere, umva, dusubire maze ngende nkurebe. Subirayo. Ntacyo, kareka ngenda. Basha basha. Agatafari kagarutse kagaruka. Nakabonye nanjye mwana. Cyabura akanya nk'akabura ariko kanarenze. Nanjye nabibonye, nahise ko ntabwo wabibonye. Uzi ko Nanjye cyo akanyatsi kagahungu. Nari ngarutse nyine tu. Gukora iki? Nari ngarutse nyine kugira ngo babe ku muntu kuko ntuma nyine. Mbese kutavuga iki kugenza? Ese kuriya musaza ari kubantuma, ndabizi ni mbarano muziranye, ndabizi ni mbarano muziranye. Barupaye ngo urwaye. Barusaza rukunuka, bambaye igenda biri kunuka. Papa wanjye, si papa wanjye niwe kuvuga. Kiriya gisaza cyambaye igenda biri kunuka. Umva. Ukuvuga papa wanjye. Narusaga abahungu bimbwa nk'abo. Kumana bavuga nabyaye sinyagasani. Yewe nuko urumbya gusa wavana ubusa narabyaye. Umva. Ese ko muri guseka cyane, hari ikintu kizima? Reba ari kumwizi Kureba twambaye ku byangwe tubaga duhari. Neza nkatwe uyu nguyu. Turi abasirimu, turi abasore b'umujyi. Barimo n'ibijyana. Ubwo wasuvuze ko njyewe umusirimu nkanjye wanyaga? Akamenya unyaraga mu buriri, ndumva uri no kunuka inka. Nagarutse rero. Ese birakunze? Byemeye ahubwo, ariko byakunze n'iki n'iki, igireho nawe wirebere ntamuhabije. Uru Rwanda rwo rwavuye hehe se rumeze gutya? None se kagutse? Kagurutse ahubwo bagize ngo si. Ntabwo kegutse shaho. Byari byagize. Urureba tu. Oya, si ubizi ko ari wowe wambyaye se? Ntabwo sibya. Wasanze ko yarambeshe, nta n'icyo yakubyaye. Wapi, ahubwo wowe ugenda ubijije kujya byakunze. Kanigireyo noneho njyewe urebe, njyewe njya kumutikura, wewe urebe, mutikure wewe urebe, uri kureba gusha n'amaso gawe. Oya, ntabwo wandushye, nibyo musore urukundo, nibyo musore, ntabwo wandushye. Kangende. Ntabwo wandushye. Kangende. Genda. Kangende. Ibintu kari munangera. Kumva kangende. Ni neza cyane, ageze ngo si. Ndi kubona cya gisaza aricyo kiza. Urwaye. Ndi kubona kiri kuza. Reka kije kutubaha. Mukomere cyane. Yego. Komera igikobwa. None kizange ntabwo uzi ukuntu usa, ariko suri za mpunzi ziba zaturutse muri bya bihugu bibi bikorerwaga n'izindi ndwara mbi. Iri hohora niko bahoho. Umva, nubwo ndihoho nta kintu wankorera, uri no kunuka. Jewe. Wowe hari uwo uhetse. Ntabwo amafaranga, niyo mpamvu uri kuvuga gutya. Oya, aya mafaranga. Ntawe dushaka. Gusa reba ukuntu nambaye nk'umusitari, uri kureba. Oya. Tikura. Umva, kuva afite amafaranga twemera. Mwese nabashaka mwese mwese. Twese uraduhangahe rero. Ushaka ngahe? Tubwiye njye nshaka miliyoni. Oya da. Urandeba ariko wabonye. Naga nawe sha. Naga mwese mwese. Kubera ko nyine udafite ubwanwa ni mwemwe, ukoko wowe ntabwo ubyujuje, uri bume miliyoni, niba ubyujuje 300. Ndaguha maganaga. 200. Oya rwose muzehe, wame papa wacu wambe sheri. Sibyo? Urumva noneho kubera ko ibyo bintu bitabyujuje, ugiye guhita rwose mukature nk'umuntu nyine uje kudutereta, uduhe 500. Nta kibazo. Twagiye. Tugere hano. Uyu munsi nabishe. Oya, ndabatikura ndabatikura.